umubivugeze kuri yambwira ko atajya cyuko habe na rimwe yambwiye ko nawe ubwe wenda ariko we byamubagaho atarabyara mbere ya nyine atarabyara tu yumva aho wenda byari sawa nyine yagendaga mu murongo nabandi ariko aho yabyariye ewan na swingi habe na gato kabiza umubebe nyine ubutarabyara kwa kuni nyine bakarisa umubebe kwibere umubebe wabyaye bamukoze kwibere ura yashuko yo umuntu yo kuri yo karangiza sha aba yakwemeje ahubwo umubebe ni utemera hari ababebe batajya bemera akaba yahura ni na diki nini inoya akakubwira ngo ahuri n'umukobwa w'inshuti ngo nuza se bani wa mjama na gara akwemeza kanaka ahubwo ngengira ngo amafaranga ndimo nashuko kugira ngo urakazi neza n'ubutangazagaruke reka nkubwize ukuri utekereza ikofi yaryo reka nkubwize ukuri njyewe aho iyo kofi naba ntekereza nibwo nabijyamo neza ahubwo noneho nkashyuka turabasuza cyane abakunzi ba Kigali Love Zone nk'ibisanzwe na Niki na Fiye ya twari tumaze igihe kinini tudahura bari baradukumbuye nayo ariko twaje kabisa bari baradukumbuye cyane kabisa rwose ariko nyine ubu turi kumwe paka kabisa noneho ndi kumwe n'umushuti wanjye Fiyete nk'uko mubibona Fiyete nshaka kukubaza ni ukuri kw'Imana njye hari ibintu bimaze iminsi bincanga hari umushuti tutari duheruka guhura ari kumbwira ukuntu ngo mani harije hari umuntu murongora atashye ubukwe akamurya yumva na atabishaka nyine atari muri modu biraterwa n'iki nyine kuko iki umubebe bayumva atabyiyumvamo nyine adashyukwa no kubera iki ewanjye uko byumva kugira ngo uryamane n'umuntu nyine kugira ngo gufatishe kuyashyuka nyine bibaho cyane nimba ukora ibintu wahanje gushyuka ko gatoha sinzi bibaho ngenda bajye njye ndashyukwa ndatari nkora sekisi hari ahantu nyine kikorana nashyukwe oya nyine hari umuntu utagira swingi zo gushyukwa sinzi ukuntu biba bimeze hari uwo nzi ushobora kubonana n'umugabo kugira ngo gusa nyine yagera mu gikorwa neza ukabona ni tayari ni fresh ariko kugira ngo ubone yagiye muri mudu ngo kwakunda umukobwa nyine washukwa ukarisa gasara ubwo akakwiyatakira hari ahantu nyine ukora ukumva kweri ni sawa ubwo akakwataka hari umva ndamuzi neza ujye uvuga ati umva reka cyokoze iyo ninjiye mu gikorwa tayari ewan aba ari fresh ariko nyine hari igihe biba biterwa no gutekereza ibintu byinshi ukavuga ati n'ubundi nifatire birangire n'ubundi muvemo abantu nyine bakora ibyo bintu akenshi yarya aba ari indaya nikubwira ati kuko ibishaka amafaranga nikubwira ati giravuba nigendere ariko ntabwo wabura n'indaya hari igihe zihura n'umuhungu nyine akumva aramukunze kubera umutipe mwiza akubona ni boga akumva kabisa amukubitiye akimubona akahita ajya muri mudu akumva aramukunze njyewe uwo mubibi ugeze kuri yambwira ko atajya cyuko habe na rimwe yambwiye ko nawe ubwe wenda ariko we byamubagaho atarabyara mbere nyine atarabyara tu yumva aho wenda byari sawa nyine yagendaga mu murongo n'abandi ariko aho yabyariye ewan na swingi habe na gato kabiza ibaze cyangwa nyine biterwa no kuba warabyaye niyo mpamvu se shobora oya rege ngendekereza ko hari igihe waba unarwaye sinzi ariko nyine nge ndabyumva kuko inda akenshi zirabikora kumva kandi kubikora ntabwo bivuze yuko wowe muri kubikora rutaryoherwa njye iyo ndwara walayi ni ubwa mbere nyumvise wenda mu gutangira ukuntu umuntu n'ukuntu n'ukuntu none se ubwugura ubwo nk'uwo mubebe ararangiza koko cyane rwose akarangiza nta santime yagiye iyo ari mu gikorwa hagati biba byaje uri kumva ariko kumbwira ngo uramukarisa ajye muri mudu uri kumva ariko kumbwira ubwo wenda wasanga wenda senge ze ziri ahandi hantu
wenda bataragera wenda we watazi nahubwo wenda dago cyose kuzi abantu ariko mbere ariko mbere uwo muntu atarabumbe batarabyara yararangiza yabikoraga yumva ari neza niyo wabaga wakubakora gukwibere ako kanya shakuba umujama mwabyaranye no mu baby yaramuhemukiye yamubyaje akamuhemukira akabare mpamva akavuga ati umutipe twarabyaranye yaramemukiye naundi mutipe kandi bikunda kuba naundi mujama zongera kugira sante we ibyo sinabyibazaho cyane ahubwo ndi kwibaza umu baby nyine ubutarabyara kwa kuni nyine bakarisa umu baby kwibere umu baby wabyaye bamukoze kwibere ura yashuka ya yakora njye barumva bakora kumba n'umundi n'umwana uri ko nibisaba no siba bakora arashyuka ahubwo njye n'ikibazo ikibazo nago nago wamwonka kuko abazana azana mashereka mutubwira ku kantu kuko oya oya nyine ugine nyine kumukarisa nago bivuze ko wamwonka harukundi kuno wabigenza ariko I'm going to go to the house. Urukumva munari kumwe rwose nta kibazo ariko nyine bwo swing sinzi ukuntu babimeze ntabwo mbizi kabisa none we yarambiye tu no kugira ngo ngiye ubwange nicare mvuge ngo ndumva nshaka ibintu ntabwo bijye bimuba olai jende bwo bwa umuntu muzima aricara akavuga ati ndumva ndumva takimeshe ndumva umukobwa ushaka ko bamurongo akanaradiza tasi ukwe Njendi kukubwira ngo bigitangira akareka nuwo bari kubikorana nyuma yarangira arakubaza ati se kubera iki utagishyuka kutabyohewe ni ukubera iki ubwo rero abakozi bacu batubwire uko bimeze ewa nanjye ubwanjye byanyobeye kabisa I'm going to go to the house. Bizarre abone mabandi nyine urukumva bataba bakunda gushurashura badakunda ibice avuga ati ngiye ngomba guha umuntu nkunda bo tuzakora ngo bana ngiye nakumva ko ngiye cyora kumva ko wenda impamvu ndiva ngiye tujye cyuka aruka tarahura n'umuntu yishimiye akunze I'm not going to be able to do this. Yokuriyo karangiza sha aba yakwemeje ahubwo mu baby ni utemera hari aba baby batajya bemera akaba yahura ni ndiki nini inoya akakubwira ngo ahubwo ni umukobwa w'inshutiye ngo nuza se bani wa mjama naga arakwemeza kanaka nukuntu nzikuntu arenze kose kose yirahira akahita kugatireka reka kose kajya yirahira ku bantu bari kumwe kavuga ati mana tuzana navuye bamomye ikibazo agira Nagazoom. Home baby corn of a jarring a good tegur. Walk a good tegur. Walk a cooking in age was a charity. I look at you. I'm going to get a movie. That is all Nina Wane go, yeah. You want Jinin and Jensko Kura, just all calling you, no one to our shook.
Mbona ari mwiza ngo ngende nabimubwiye. Nge na ngwite jama uri mwiza kabisa. Umeze neza. Ariko ibyo ngibyo bitandukanye nuko wazukabwira umuntu. Bitandukanye nuko wazukabwira umuntu ngo nabyirigaragara ibintu byatanze ngo tujyende. Ngo tujyende ngo tujyende tukore ina konse. Nabimubwire. Ye wow. Ayiwa. Izane urimbwire
cyangwa wenda uko mbona wenda niba nitoze rigize ntuza gakarakana kabisa kari mu kazi no, akaza kanyata kubwange akambira uti nagukunze nabanza nkihagarara kuko waba utamukunze nagukunze kurusha nuko wowe nkunze Seriously, I'm going to go to the house. But I'm not going to be able to do it. Ubwo yikurura itavuga ati eh uyu niwe mwana ngo yabanze umusare nawe banze umusare ndagira nakwanga uvuga ati yanaki bose nubundi nange nakuye mu sheke oya nani ma ariko nani mpamvu yo kuko nubundi rago muwa muzaramba n'umuntu umuntu nkongu kubera iki suba kubera iki muwa mubonye kamukunda niwumve ko mwarambana oya ndago mwakomeza nyabwo oya kubera ubwo nyine wowe uri kuri ndago mwakomeza na paka kubera ko nago ubuze imana yaguteganyirije oya ariko nyine none se mukigamba mushobora kuva ibinga mukarya show bana oya rikamba yimubwire ubwo wowe uba unyine impamvu uba wamubwiye ko wamukunze ubugira ngo mwitwikire birangire nari biyine nibwo nyine nibyo nzi ubushaka wowe hari igihe ure ushobora kureba umuntu ukavuga ati uramujama mana ari type yange kabisa namwishimira yambera yambera umugabo ya mba ndikubona nyine ukuna teye n'ukuna meze ndikubona yankoma bikavamo urikumva ukahita uvuga ati rwose uyu muntu rero kugira ngo mufatishe ni ugukora ubu geste rwanyu akikurura akikurura akizana ubwe njye nakubwiye umutipe njye mbona ko ashoboye njya akazi twavugara mana ubuzima twavugara nyine nyine ubu wabimubonye mubona ko mukwiranye ari vibe zawe niyo mpamvu kwisabira umuryango ariko ubwo nyine aba ari ugusaba by'igihe gito bikarangira ibiramba nawe byanga ariko n'iby'igihe gito nta kibazo nyine nta kibazo reka nkubwire njyewe ibintu bindimo ntabwo nabigushyiramo ngo bikujyemo buri muntu wese afite ukuntu aba yumva ibintu nawe nimba ukunda umuntu ugukoma bikava mu nzira bikarangira kubona umutipe ntamwishimira njyewe ndumva atari ibintu byataje uyu kumwishimira bibaho cyane na cyane rwose niba wamukunze nibyo nakubwiye ngo oya ngiye kuza tugahura nkubwiye uti nakwishimiye uri mwiza ibyo birahagije iyo umutipe uri mwiza n'ubundi ni nkaho umubwiye ati n'ubundi tugende kandi n'ubundi waraje kumubwira ngo uri mwiza umutipe wa mwiza ku ikofi bebe uri kubyumva ariko wamwishimiye kumubona gutyo uba ubonye nyine afite n'ikofi uba urebye no mu mufuka we byari genda mba niboneye bodi ye nka yego nibyo ndi kukubwira nibyo ndi kukubwira rero ushobora kumuruka avuga ati risawa kubona ari fresh nari agapfusha ariko uzi ko umutipe iryo jambo uzareba umujama ukubwiye ngo uri mwiza uzi umutipe aho wicaye neza uzi umutipe ukurangura neza ko urusha n'uguha ibiceri cyane ibyo bibaho rwose niyo mpamvu rero abatipe benshi bara oya niyo mpamvu ahubwo reka mubwire ababebi benshi baba bazi akazi oya ahubwo ababebi abajama bafite amafaranga ni akazi baba bazi urabizi neza niba batipe bafite akantu n'akazi baba bazi ni bake ni nka batanu ku ijana reka nkubwire baba bazi guswera ntabyo baba bazi rwose ni ukuri niba mubye no mukaba mwiza n'ibiceri uri kubyibaza ushakira agasore ke uzacunge n'umubebi urya nyine ufite nyine ibisaza bimuha amafaranga ibigabo bimuha amafaranga uri kumva
abafite akajama kamupfura ku ruhande kakandi ubwe ashaka amafaranga aho nawe akagashyira ako nawe hari ibigabo bifite amafaranga bizina n'akazi nyine niyo mpamvu ndikubwira ngo abo mwana afite n'abagore ntabwo bivuze ko ari bose ni bake rukumva ni bake bagi nyine ni bake baba bazi akazi rukumva ari kabenshi Nimba gukeneye wowe gakore. Wowe gakore gakore rwose ubwo niko yoni cyakoza di. Wowe korandi zine andi utabushyukwe nyina washyukwa gute so uri kurota ibicene ngo ugira vuba. Niyo mpamvu utashyuka washyuka. No am baby n'ubundi tugaruseho. Oya. Wa dutagishyukwa. Yeah, yeah, of course. Oya, washyukwa gute. Uri gutekereza ngo akenshi aba yihuriye akenshi kaba yihuriye se n'abantu batari bunamuha amafaranga ari umusheri we ibintu biraho bisanzwe na amafaranga na bintu by'amafaranga arimo nashukwe n'ubundi ahubwo ngiye ngira ngo amafaranga ndimo nashukwe kugira ngo akazi neza n'ubutaha azagaruka oya reka nkubwize ukuri utekereza ikofi yaragiye udasa reka nkubwize ukuri ngewe ahubwo iyo kofi naba nekereza nibwo nabijyamo neza ahubwo no nkashukwe kugira ngo n'ubutahiye kufaza yingarurire kugira ngo bimukorere neza ariko kumbwira ngo ngibyaho ngaho ngo ngibiki n'ibiki ngo bebe ngo ndagukunda ndabyibonera nkapfusha nkabireke sibye ngiye mwese eh wabaye umva mwatore twamuka ndabizi uri kumva eh ko ninjira muri mudo sikuyinjira twese turatabuka ngamba si umuntu umuntu yagukorera yagira ati sabasa ngo gukora kumva ni fresh oya ngiye nimana Ewe nibanga nibanga ry'urugo nibanga ry'urugo nabangiye kuvuga byinshi we wumva ko hafite ngo nyine ngenda hafite ngenda hafite kandi wa bebe tugira ngo nahagire nawe wasanga hafite sinzi ntabwo wahabona ngo wabura ahantu murabona wasanga hafite nawe wamenya ngo biba usa cyereka ntabwo wabura umuntu niba waburi beach meze gute wabura ahantu bagukorera ngo wumve ni fresh hey turabasuhuza abakunzi ba Hire Love Zone mumeze mute mva turabakunda cyane ubu twaje kabisa turi bisanzwe Niki ya vip sawa eh kwa kumbwe ego oh we bana we po buri kubwira na fie na Niki ubu ngubu tugomba kuganira ku kintu cyitwa gute kumva nge mfite ikibazo ukumva mfite ikibazo bakunzi bacu rero namwe mudufashe kabisa nge mfite ikibazo kigira gite ushobora kuba uri umukobwa ukumva ugakunda umuhungu umwe cyangwa ushobora kuba uri umukobwa ugakunda abantu barenze umwe barenze babiri gutyo gutyo birashoboka cyane nge baragiye birashoboka nifite boyfriend bari ifite umukunzi umwe ufite umukunzi umwe cyereka yo yanjye esabyo nibwo jaje no cyereka mbaye nkubaze gato nkubwo ngubwo nkaba uri umukobwa uri kumva ufite umukunzi umwe iya kwanze kubyakira nabo bikugora Yewe biwarasa. Nge rero ikintu numva kubwanje. Nge mba numva ugize nka batatu, bane. Kuko umwe yakwanze. Nta nubwo byitaho. Biba ngo umva urita uvuga ati bwo nyine byarangiye. Nibyo bikorohera. Nge mba numva wabagarira yose rero. Kuko uracyari umukobwa nturabamariye. Urikumva? Ugomba kuvuga ati ngewe. Ngomba kuba mfite wenda nk'abashire nka batatu. Nimba utabiwanyu. Ufite ukwishyurira inzu ufite uguhahira yete ko nyumva nago nawe nawe urikumva urikumva je nanga iko nanga ni jibikora kuko nyemba mu rugo nago ndi hala urikumva diki bikuwa nyemba numva nyine njewe yabacha kumutipe umwe sibyo ukamukunda niho wahandusa umwe wandi ubukubiyemo byose ukubiyemo byose yeye kuba ati by the way byose arabifite azikunswera fresh sibyo sio kintu cyambere abakobwa tuba dukeneye umutipe kurya neza uri kubyumva ashobora kunsokana
nakenera ayo mafuta nyina kayangurira nanje nanje akaba ari ibindi nishaje ariko siko no mutipe wa byose umaze kugira utarafite siko no mutipe wa byose kugira ngo ubone umuntu ugufasha muri ibyo bintu byose wowe ubwawe ni wandi yawari true love nda urukundo rwanya ni hake nibibaho yese nyabyemera ekare nsera utipe bishobora afite kashe eh barahari kuki satagumenyera byose hoya nyene ibyo ngibyo biro hari ko byose byose kuko ntago yakubyaye ngo kurya kumenyera byose ariko basi ibikenewe byanjye byo byanjye ndujya gushakira mu bandi uvuga ati nyine aranyishyurira inzu n'ibyo byose abikora tari mu bebe nyine abari impfundi na wabo afite sibyo akabona umutipe umumenyera byose abimba byose tazi kudongora oya ho namukinyuma pe niyo mpamvu umukobwa bakeneye nk'abashuri babiri cyangwa batatu mu gihe atarafata umwanzuro atarafata umwanzuro wo kuvuga ati ubu ngiye gufiyansanya ngiye gufata umwanzuro ngiye gufata mu mezi angahe nshaka umugabo uri kumva muri ayo mezi ataraza muri icyo gihe kitaraza utaratekereza ibintu nk'ibyo ngibyo shaka batatu ukwishyurira inzu nimba wibana utabiwanyu ukumenyera sitire urukumva nuguha none se ugiye kubaha zaba ngobwa n'umuryango iyo bigeze mu kazi se iyo bigeze mu kazi ntabwo bashobora kugushakira rimwe nk'umuntu ashaka nka sheriwa nk'ubu ngubu umuntu ashaka kukurongora nyine kujya kumureba nyine ngo umusure ubwo sibwo ntabwo byashoboka ko bagushakira rimwe icyo gihe bisaba kuba uzi kuba managinga tubwiye kurara uba ucagiye kumanajinga cyane yego mana na batanu waba managinga uri kumva cyane ushobora kuvuga uti njyewe uyu munsi simare umubwiye kudahari ibyo ni ibintu byumvikana ntabwo buri kintu mubeshya uri kumva mana ibibaho njyewe mpamvu ndi kubivuga njyewe mbifiteho mana njye ndabizi neza ntabwo washaka umutipe umwe aguha buri kimwe cyose abaye ahari akaza impamvu ukora ukora ibyo ngibyo ni uko uba utabonye ukubiye muri ibyo byose uri kumva njyewe mbonye umujama ibintu byose abinkorera nta wundi najya gushaka uri kumva ariko nimba mbonye umujama ankoma n'amafaranga afite ndajya gushaka ufite amafaranga wa mujama akazaza nyikomera nyitahira uri kumva no njyewe nimba mfite umujama uri kumva bizi neza ko afite amafaranga uri kumva akaba nangoma batatu basi hari ubukundo uvuga ati uyu ni uwa nyawe arambwiye ati tubane akikubwira ati tubane ku buryo wawe tuzamuka abana muri abo bahungu batatu ufite haba harimo uwo umva haba harimo uwo wereka ibyawe byose uri kumva ukamwereka kuri akana keza ukamwereka kuri n'akana kabi nyine abamva nyine abazina na famiye yawe ubwawe uvukamo abayizi ntabwo bivuze ko abo batatu bose ubabaho kubura indyarya oya ubatendeka hari uwo nyine uba wisanzuyeho hari n'uwo uvuga ati uyu nguyu nawe ubwawe mu biganiro mwaba mufitanye uba uvuga ati uyu muntu nta gahunda mfiteho uyu muntu ubwe n'ibiganiro dufitanye n'ibintu mba numva mbwira icyo nyifuzaho ni iki ubukizi cyane ubwo ntabwo bagomba kugufatirana ahubwo wowe wamufatira ubwo uramubwira uti bebe icyo nkeneye ni iki nta mavuta yakiguha nawe ukamuhibye nawe tumuhibye uri kumva nta mavuta urandenganya njye numva umukobwa uko nabyumva cyangwa nabonye ubima byose welcome data urumva ko abakobwa bakeneye umuhungu umwe ubaha buri kimwe kugira ngo utazajya wirirwa ugenda ujarajara ngo wavuye ahangaha wagiye ahangaha umutipe ukubiyemo byose kandi uwo tipe ugomba kumenya guswera reba nk'icyarane nk'iki ngiki ukagihereza ugasanga ejo yaguciye inyuma ngo ntabwo uzi kuva ibinga ngo ntabwo uzi kurongora umwana wawe uzi kumukorera neza mu biro wayi kuko ugomba gukora kurya igipolizo cyinshi ukaba umva walayi hahandi mbega kubwira nshya ni ukuri abahungu baranaturenganya igihe baturenganya nawe ubwawe ugiye mujyana umwana nyibwira ngende umukobwa uko umeze siko naba ameze ni ukwahita akubwira ntisa waba umeze si uko abajama bavuga uko umeze njye siko naba ameze bitewe n'ukuntu nkubona njyewe ubwanjye ntabwo uko umeze ubuzima urimo
nje ntago aribwo nabamo abahungu rero ibintu byose baba bavuga ababitsi baba bari kutubeshya wakugira ngewe noneho ashumi ahubwo abari mu Rwanda iwacu bari turitonda twebwe se nagusuka abahungu bose baturusha gusurenga abahungu ubundi umuhungu umubwite wenda nuko bitashoboka mubwite reka tugurane I'm not sure. Yanagura murenganya kuko hari giye ubufite wo boyfriend wa umukunda umukunda neza koko ariko na gaciro yago arajya kwigurira inkweto ni wowe nyine uri bwigure ukabona ariko ambara inkweto teza gaciro ra wowe uri umukobwa wakora iki akeneye igihe ngushaka umuntu ugukura ugubura avuga kweto wakora iki akeneye uva akeneye imyenda myiza ni wowe uri bwigure ngo kandi ni boyfriend wa ubu se ukwikunda birenze abateneye gukora iki se abari kindi abategereje nawe abategereje ko nubona wa muja mu kwibwira se niki waje nka kugenda mu shop wala itunganyira mu shop yigira nabo abyanga ni gicuru bwo yaba ari gusaba cyose mana kayirahenda niki reka ngubwire reka ngubwire hari umujama ushobora kuba ufite amafaranga makeya uri kumva mukundana ukabona ko basi muri utwo dufaranga dukeya afite yakwitaye ari kubwita ishuri dore amafaranga membwa naya ngayo urayazi uri kumva aya nyakoresheje iki aya naya nawe ufata tuno wiyeranjoje ushaka akantu uwo ubundi ni uwo ni wowe kuza wiyemeye nutwihebuka uvuga bifite ibibazo byinshi ukamurusha ibibazo igihe ibibazo byawe rero arajya kwishakira uwundi muntu utamuteze utamubwire ahubwo ari bubwire ikibazo akahita akora abajama bareka ubusambo uri kumva nimba ukunze umwana uri kumva nimba ukunze umwana uvuga ati bebi utudufaranga tubonye ibi ni nyine umufata nk'umuntu uri kumva umufata nk'umuntu wawe ugomba kujya inama ariko niwigira ibyo ngibyo nuzarire ngo yaciye ahandi ngo yagucitse ntabwo uziyangane rwose kuko byo rumva ko aba bebi bazi kujera umuhungu umwe bazi kujera umuhungu urezi rero wamujama wari mbukunzi cyane ariko ngo musigaye mwemera ngo nabyo gushaka ngo ubu ngubu reka reka baragigiye ngo mbese ngo tuzabona abagabo gute nimutadushaka muzagenda mwibere abapede abage mujya gusurenga mwaba abapfubuzi Nas kuwa tuzaki. Ugo, wundi niyo gahunda n'usugori kanga akashaka gushaka se. Ushaka kwikijya mu gabo tagwa gaciro. Ngiye mu gabo uzashaka n'usanya bikimete. Yaba ari umudiaspora, yaba ari umunyarwanda. Ako umunyarwanda aho kugira ngo twuzuzanye seeds. Abanyarwanda murifunga. Byatari. Natangiye abanyarwanda ndabakunda. Nanjye ndabakunda. Ndabakunda n'igihugu cyacu ariko umunyarwanda kukubona wifunze uzi ko abana basigaye bava hanze bakaza bakatwifungana utubucupa twa danje iki ni iki bameze neza twebwe twakirewe tuvuga se bano nibo bene igihugu ariko ubu mu Misiri mbere nako zashobora gutandukanya umunyarwanda n'umunyamahanga reka ariko twayisobanukiwe nubwo ariko se biterwa rata n'uko umeze Agora te enganya ngombare nuzige ninge yani gusubwa ego ehe sabi nafuna Dero gutendeka umpa Dene ko dira mutipe uma byose Utamufite se eh Utamufite kae yo nahoze mu Dene namufite ubwurumba eh Wowe impamvu uri kuvuga gutyo nuko gufite uguha byose Bambutse neye kandi Dene niba nifite yumoma Mbara gushaka ruma amafaranga akamba nyine nanye mwake none se zagoma uwo ngo azagoma bona tsa nabi uza kazi nyine azina cyambe no kuza kazi
nyine gufata neza umugore uzaza wangaburiye wangize iki ntago nakeyamuri wambaye nakira umubiri si ibyo wayi urebe ukajya no kwivuza abaganga barahari bashobora gukubita umugore akubye avuga ati si ubundi urajya hehe bebu kuko urumva wacika abajama nyine bari kutwumva kandi ubundi nyiramatwi yumvise buriya ni abampamvu yo kwikebagura ubu turabakunda dukunda abahungu twigana ngo dukunde abakobwa rero umutipe yatwaye neza urumva abatipe dushaka tudashaka gutendeka ni abo ngabo kandi nabo n'abashaka gutendekwa ni wa mutipe uba wikunda wa mutipe wa muhungu wereka twikunda urebe ko bagutendeka uri kumva urashaka kwimenya wenyine usasiye rero kandi mu buriri ugashaka kuba uwa mbere nakinuma nakinumariye ariko mu buriri we washaka ibintu byose ko nukwikunda ufate na telefone ugiye guhamagara ni ndede buhamagare ngo nuko ndya neza kundya neza se mukanya barabijya mbabaye ntago babijya nyine ibintu byose mana ibintu byose nukunjikana ibintu byose nuko ni ibintu nyine ni uguhuza ariko ntabwo bakurogora utariye ntibibaho byose bigomba ntabwo bibaho ubwo rero abakobwa muraturenganya nimba wa muhungu uzi ko ufite sheri utamwitaho uri kumva ukumva bebe waba afite undi mujama ku ruhande ujye upfuje kuko n'ubundi ntabwo byose ubimuha uko abishaka jya wihangana upfushe ubwo nta kindi nawe uba umushakira umushakira vibe zo mu buriri nta kindi kintu nyine ariko hari n'abajama atari uko babuze n'amafaranga yaguciye amazi gusa akayakwima tu akavuga tereka reka hari abajama bavuga tereka reka nyine nta mukobwa wapfa kubonera amafaranga akagigira sawa rero natwe tuzakugigira bakunzi bacu turabakunda cyane bye bye ciao turi kugira duto ako ni iki